nongeye kubasuhuza rero bakunzi ba channel yacu, bakunzi rero bacu tugiye kubana mu isomo rya kabiri, tukaba noneho tugiye kwigira hamwe ikindi gice muri C++ bita comment. Hari video yacu ya mbere twakoze nayo iriho, nahe wajya kwireba ubaye utarayibonye. Icyo twagushishikariza ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like, ubundi video zacu kazajya uzibona. Noneho ubaye hari ikindi gitekerezo ushaka gutanga kuri channel yacu, watwandikira muri comment. Ubaye ushaka ko hari ibyo twahinduramo kubona yuko bitanoze neza, nabyo watwandikira muri comment. Noneho tugiye kwiga igice cya kabiri, isomo rya kabiri rivuga kuri comment. Muri C++ rero tugira ikintu bita comment. Kuvuga ngo comment ni uburyo ushobora nko kwandika muri C++, muri dev ni uburyo ushobora kwandika nk'ijambo gusa computer niraninga ntize kusoma iryo jambo. Mbega ikintu comment zidufasha hari nk'ukuntu wanditse nk'amakode menshi nk'imirongo, ushaka kwandika nk'imirongo igera nko mu 150. Noneho rero comment cyo zidufasha nk'iyo mirongo ni myinshi, ntago wamenya aho buri kintu cyose wagiye ugishyira ku murongo wagiye ucyandikaho. Noneho comment cyo zidufasha ni nk'icyapa kiranga aho ibintu twagiye tubishyira. Mbega ni ibintu twandika muri dev gusa ikabita bisoma nyine itabyitaho nyine. Noneho rero ibyo bintu hari ibintu bibiri bidufasha kubyandika. Hari tudusimbo n'ibimenyetso bibiri, hari iki cya mbere kandi n'iki cya kabiri. Noneho reka tujye muri dev turebe uko nabyo bikoreshwa. Turakanda Ctrl N dukore tubona aho kwandika. Noneho mwaha turatangira C++ nkuko twabyize mu isomo rya mbere, rirahari. Ubaye utarikurikiranye wagenda ukarireba, rivuga kuri syntax ya C++ ko irakoreshwa. Nicyo kintu cya mbere gikoreshwa cyane muri C++. Include IO stream using name space std semicolon. Iyi syntax ubaye utayizi rwose C++ uri kwiga ntayo. Int main bracket dufungure dukoresheje kari bracket. Ni kuvuga ngo comment ni ikintu nyine kidufasha nk'icyapa kiranga ibintu aho twagiye tubyandika muri dev, muri C++. Gusa n'andi ma programming yose agira comment abazifite. Noneho tugiye gutangira, reka wenda dukore C++ displayinga ibyo kurya. Turaza hanga dushyireho cya cyapa cyacu kiranga ko ari ibyo kurya twahanditse ibyo kurya. Mwanga tugiye ku displaying ibyo kurya. Noneho cout nabyo twarabibonye mu isomo rya mbere ukuntu wa displayinga cout amagambo, ibirayi wenda semicolon, cout ibijumba, semicolon wenda nanone nda cout umuceri, semicolon. Dushyireho return 0 nayo twarayibonye, return 0 ubundi semicolon. Ni kuvuga ngo tugiye kureba icyo zino comment ko zikora nyine. Turabanza dukande Ctrl S dusavinge,
sevinge, wenda reka tuyite comment, ndareka isomo ryacu turyite comment 1. Noneho tuhite turaninga nkuko twabibonye, nabyo ushaka gukanda F11 nabyo birakora, ukabasha kuraninga, tegereza igihe gito ubundi bikaza. Urabona turaraninze, bya bindi biraje, gusa ariko bije bifatanye. Gusa ariko rya jambo ahangaha, urabona iri jambo nta kintu ryigeze ritwara programme yaraninze, nta makosa bigeze batwerekamo, byaraninze. Ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu urabona nyine iyo computer iri gusoma amakode ntabwo iri ngiri ryitaho, kwa ko nyine wagaragaje yuko ari nk'icyapa cyerekana nyine yuko ibintu biri mwaho ngaho. Noneho urabona byaje bifatanye. Muri C++ rero hari akantu twandika kugira ngo ibintu byose byidisiplayinge ku murongo. Kanze mashyireho ako kantu rero, nkanga wita wongeraho, iyo ushaka kugira ikintu wongeraho muri C++, urongera ugashyiraho za less than ebyiri, noneho ukandika ijambo endline. Wandika endri bisobanuye endline, ugashyiraho semicolon, nanone ukaza ahangaha endri, nanone ugashyiraho semicolon, nanone ukaza aha ugashyiraho endri, endline, ugashyiraho semicolon, ugasevinga, ukongera ukaraninga F11. Turebe noneho ko byaje, ni akanya gatoya. Noneho urabona bije noneho ku murongo, biranagaragara neza. Noneho wenda nkangaha reka twongereho wenda nanone nk'indi comment, wenda tu displayinge noneho imyambaro. No cout umupira, endri, cout nanone, ipantaro, niyo narekera aho ngaho, endri, semicolon. Nanone urakanda Ctrl S cyangwa Command S kubakoresha Mac, nanone uhita ukanda F11 uraninga urebe. Noneho urabona byose byaje hano. Aha hariho umupira n'ipantaro, hejuru hariho bya bindi twari twadisiplayinze bwa mbere, ibirayi, ibijumba, umuceri. Urabona ziriya comment nta kintu ziri gutwara, nta biri kutwereka. Gusa ariko reka turebe uramutse uzisibye, noneho uramutse uzisibye ukaraninga, ubundi byagenda bite. Ctrl S F11. Urabona ahangaha bahise batwerekaho yuko hariho error, kuko iri jambo mu uburyo twaryanditse muri C++ ntago bukwiye. Ntago iri jambo ari keyword ngo turaryandika ryonyine. Iri jambo nta busobanuro rifite muri C++. Rero niyo mpamvu nyine ukoreshaho turatumenyetso tubiri kugira ngo werekane yuko ari comment. Nanga turaninze irindi nabwo byatwereka yuko ririho error naryo. Urabona iraje error. Iyo usomye hano hasi baba bakubwiye error ufite aha. Urabona iraje kuvuga ngo ugomba gushyiraho utuntu twerekana yuko ari comment. Twari twabonye ibintu ama comment abiri dushaka gukoresha.
noneho iyi komenti ya mbere ikoreshwa y'uduslash tubiri ikoreshwa ku murongo umwe. Noneho iriya komenti yindi yo ikora ku mirongo noneho myinshi. Nk'ubu ino mirongo yose twayikomentinga dukoresheje, nk'ubu ngubu ngiye gukomentinga ino 30 yose nshaka kuyikomentinga, nta nkoresheje utu duslash tubiri byangora kugenda mbyandika ahantu hose, gusa nshaka kwita nikoreshereza ya yindi yose noneho nk'iyo 30 nkayikomentinga. Nabona nkomentinze ino 30 naho ndaninze iyo ntago yaza. Urabona haje umupira n'ipantaro, iyo ntagisha. Ngo ni ukuvuga ngo ni ibimenyetso bibiri dukoresha muri komenti mu komentinga muri C++. Murakoze, iri ni isomo ryacu rya kabiri. Murakoze mwebwe mwadukurikiranye, kandi tubasaba nyine n'ubufasha bwanyu, ko murabona gufata umwanya wo gukora video ubwitange kugira tubakorere video mubashe kuba mwakiga ibintu bitabagoye. Ewana biba ari danje, kuko akazi kaba ari hatari n'umwanya uba ari hatari nyine. Rero namwe icyo tuba tubasaba ni inkunga yanyu y'akantu koroshye, ukanda subscribe na like na share, ubundi ibintu bikagenda neza, ukandika na comment y'ibyo wumva bitakunogeye, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Murakoze.